Bwana Mubaraka reka ndakuvuge bigira ngo uyumwe nabo nyankunda kuvuga abantu ufashe urashishimuye koheje wa mugani ibaba muri bino ariko wanditse bitari byo none urumva usabye amigi biza kumarira iki wo ufashe inkuru ntago ariko yabivuze se banza umva ibyo yavuze katumwumve rwose uko yabyivugiye wa mugani niba yarahimbiwe Mugiraneza Jean Baptiste ibintu muri football biravugwa cyane ariko gihe sinemeranya n'abavuga yuko ibyo bintu bishobora kuba bikora cyangwa bigira impact kuri resulta kubera yuko njye nagize amahirwe yo gukina muri shampiyona ya Tanzania ni shampiyona bivugwa cyane kandi babyemera cyane ariko aka kanya ukaba wakwibaza ngo ikipe y'igihugu ya Tanzania igera he nta hantu namwe igera nizo za Yanga za Simba ko zitari zatwara Champions League cyangwa Confederation Cup kandi wumva yuko ari abantu bari hejuru cyane muri ibyo bintu nibwira yuko ikintu cya mbere uburozi bwa mbere muri football ni imyitozo n'ikinyabupfura kuba ibyo umutoza kubwira ubundi ugakora cyane ntabwo numva yuko ushobora kugenda hariya mu rugo ngo wicarire urare mu kabari unywa ujye mu bagore nurangiza uze gukina match ngo ufite umurozi ngo aragukorera match utsinde ntabwo ari byo ni imyumvire mibi ni imyumvire ipfuye kandi nibwira yuko ibihugu byose twumva ko byateye imbere muri ibyo bintu by'amarozi urebye nka za Congo urebye nka za Tanzania nta hantu zigera yaba mu gikombe cya Afurika mu gikombe cy'isi nta hantu zigera navuga yuko ababishyira imbere ni imyumvire ipfuye njye ntabwo nemeranya nabo ikintu cya mbere kiguha resulta nziza ni ukwitegura neza ugakora cyane ubundi ukagira discipline numva ari byo byaguha umusaruro kuruta uko watekereza mu myumvire yo kuvuga ngo uburozi kuko tuzi ko n'ababishyira imbere cyane ntacyo bigeze bageraho Mugiraneza Yohani Baptiste ngayo ngoko rero uradusomera ibyo washakaga views w'ibyo yanditse eritsiyese yabiduciriye mwana aragira ati keretse ni inkuru yahise yandikwa tukimara guhura ugiye ukiyishaka mbanze ntera kamo bita butera Lionson nezere karamutse neza cyane mutanga azajya aragutera kamo yongera ngo butera udasengera ubundi niko yita yari tayari uyu wa gatanu ngo aribwira batanazi rwose butera nanjye ndakuramukije ameze neza cyane akabura umukunzi w'ikipe ya APR Football Club ariko ntabonye mu gihe birori byo kwakira igikombe cya ari mu ntara ari mu butumwa bw'akazi Yes, nabandi kabisa ubwo rero eritsi atikiye title irahagije titre yanditse ati Mugiraneza Jean Baptiste yemeye ko yakoresheje amarozi ubwo yari umukinnyi gusahamya ko igihe bayakoresheje ntacyo bagezeho fako aramushije yigeze avuga ati nakoresheje nuba akanditse ngo Mugiraneza aramagana abakoresha nduburozi kuko ntawe ugeze abantu oya wimushyirira hoteli oya ntawe unyimushyira ariko ku byo yanditse nibyo migi avuga reka turebe ibyo yanditse nibyo migi mu byo twaganira hano yavuze ngo njye nakoresheje uburozi ntabwo tubitindaho ariko ahubwo butumwa nizere ko bwa mwana wa mama uri umuspesiyalisite mu mikino y'abagore gumiyo ariko ari igihe umuntu aba ashaka gukasa undi afite nk'indwara murwayeho ukabona icyuho migi niyo mfite icyo mupfa urajya kumuhimbira kubera iki bapfikize wewe hano si nko kumwicisha wowe none si ikipe yaba ikimuguze vuga ati uwo muntu yamaganwe n'umukuru w'igihugu arabikoresha wajya mu mwana wa mama Mubaraka rwose dore uracyari muto yagumiye mu bagore nacyo tujye tukigarukaho wenda hari njye nk'ubu ndakuze bina zivamo ariko se nk'ubu kukiri muto koko wagenjeje ni twambika abakinnyi turabakinira nk'abanyamakuru n'abatoza n'abandi ubwo ngubwo rwose ntitubasiga icyasha cyane keretse ufite ibizi bituvuga uti jye nabimubonyemo ye ntahangaha uzi wa mugani imigabi kubajira kubwatereka isi defamation si ukunsebye umbekero neza abantu rwose akeneye akarimo aravuga ati ejo bundi ndajya muri lisanse abantu no kuri bicakira abantu nimugire cyane kandi wari uzi ngo akantu kari koroshye rwose kabiragucakiye usanga hari umuvandimwe wigeze gukora umuntu kumukoraho inkuru imusebya undi aramuhamagara atari ko iyi nkuru wankozeho kweri ukuntu wansebeje bimeze bite
Hati rekareka nicishirizaga mitoroshi. Hati nigenderaga na caga hejuru. Wacaga hejuru kandi umuntu wa musebeje si yabyumva hejuru nyine yamuciye hejuru. Niko kumare hejuru. Wayicishirizaga mitoroshi. Birangira nawe nkumuritse. Arewe igisomo cya igisomo cyanditswe ngo nigeje nasheshaga mitoroshi. Yesu ubwo twaje rero twebwe twaje two rwose tunameze neza cyane. Duhere muri nyamukandagira mu kibuga rwose niko bimeze mu tangaza giyambwa ati ufite ibi transfer nk'igihumbi igihumbi birimo biravugwa cyane nawe urashinjwa ngiye wakoreshejwe nawe na kuri twinuza cyane twagiye mutangaza oya natyo nawe somese oya tugende nawe yisome nabanza yisome twagiye mutangaza ukuntu ibintu bivuga mbere yo gutokora umugogo reka nyisome twagiye ibyo byo sibyo kuri mikoro ya kandi nawe uvuga nyuma ubutumwa bwagiye ibyo nawe bigaruka nyuma twagiye ibitekerezo ufite ni byinshi rwose n'ibi ikibazo cyo gikomeye mutandazajye reka duhere muri aperi Rayon Sports rero ni dasi niyo rwose afite icyo tubwira biyirimo babanze bakosore ngo radiyo rwose abirimo ntabwo bitubuza gukora ariko abantu baradukurikiye rwose ntabwo bitwishyuza bati FM ariko ntabwo bitubuza gutanga ibitekerezo kuko twe turabifite hanyuma reka duhere muri APRFC iri ku isoko iri kwiyubaka iri mu by'abatoza iri mu by'abakinnyi mutangazajye twari twabitse abakinnyi bamwe na bamwe baceko n'izindi ntwaro nyuma abambere na naguhaye ejo twagiye turavuze kubera umwe ku wundi abandi ba nyuma nguhaye urumva urabajyaho nyuma n'ibigwi byabo eritse ubwo nawe ugenda ufasha umukinnyi profile zibari nyinshi yes ubwo n'abakinnyi bari gushakwa na APR birumvikana reka mere ko bita Mohamed Kalamoko ya ku myaka ya 22 uyu ni uwahe mutangazaji n'umunyakote d'ivoire urumva Mohamed Kalamoko akaba ari umudefanseri w'imyaka 22 cyangwa n'ibiri gutyo n'ibiri nabura nafu bya gutyo byihore ni 22 kabisa akaba ari umujya Cote d'Ivoire akina muri defense centrale akaba uyu mugabo akina muri Sewe Sports yo muri Cote d'Ivoire akaba APR muriho bari mu biganiro biganiro biraho nyine n'aba manager be intumwa ngo zagarukanye ariko ngo ubutumwa bwararangiye bwavuyeyo ubutumwa bw'amahoro bwo gushaka abakinnyi ngo APR yarasoje bavuyeyo ubu ikiriho ni ugukira hasi ubuyobozi bukagenda butora buvuga buti uyu twumvise aba bari kibanda aba bakaramo ko mutangazajye noneho nawe yaguyeho abo bose uyu rero ni umudefanseri abadefanseri ntibivuze ko hari abatanga inzira harimo kirema ushobora kujya mu gihugu cy'ububirigi muri andayirekite andayirekite agiye mu cyiciro cya mbere aya ntabwo ari ya kipe nkuru ari andayirekite y'abana ntuzi n'umwana ya nyine bazamuherayo ndabizi ndetse kiri na bitiri yaka ingana ndetse na bitiri yaka ingana ibiri cyane itatu none se none se umukinnyi jibi mugura mu bana hariyo bita andayirekite fiyuca umukinnyi w'ikipe y'igihugu amavubi akaba ari yakiniye andayirekite fiyuca irebe andayirekite fiyuca niyo ahari ni jiniyo andikamo andayirekite fiyuca twibwiriza aba bakaba andayirekite fiyuca ni ikipe ye ariko ni jiniyo ushobora gukina mu kipe yawe nkuru wabona umukinnyi w'imyaka 23 umubana wowe ntuza yagiye sahabu ntiyahita azamuka mu kipe nkuru nyine ikipe andayirekite ushobora kujyana mu bana kuko yujuje mu kipe ikipe irahari yitwa andayirekite ni andirekite ariko ya kabiri andirekite ya kabiri ni abarezerive ubwo ngubu none none ashobora gukina mu ikipe nkuru babonye urwego rwe rwiza cyangwa bakagira ubwo nta kipe arabona wiya mbese mutangaza ariko se rundasi ikibazo cyawe ni uko ushaka gupinga ibiri i Burayi wowe ntabwo ndi kubipinga ni ukuzamukunda bibi yagiye akajya aza akabeshya kugira ngo tute nawe za rohavure muri za rohavure
Burya nicyo nkundira mugira neza nongere mugarukeho. Buriya uzi nkabiriya yatubwiye ati naragenda aramusura niya bikubwira. Haruna cyangwa abandi bakinya ko ati karageze neza. Ati negerana na Nicolas Sarkozy ati rwose ati icyo gihe abayobozi ba Paris Saint-Germain baranashakaga azamona ko ariko mugira neza ati icyo gihe naraye muri stock. Ba bebe barwa ngo Tottenham yarata. Ahubwo mu Barack yo yandika ibyo. Nibuze. Hanyuma rero ubwo ni umudefenseri yaperi yifuza uragira uti Clement nafite uvuga amakipe amushaka ariko ibyo bya direct future ntabwo uyibonye ikipe yo kubiriyo ariko ntabwo yaba junior yari n'imyaka afite ikipe ya kaduviri yitwa future generation muri future generation muri pre-season se ikiciro cya gatatu yes hanyuma uwo ni umwe rero undi bamwita mutangazaji yamwigondera Yusuf Dayo Yusuf Dayo Dayo ukina muri Musa cyangwa ni ni Yusuf Dayo ugezeho cyangwa ugeze kuwitwa Isudaso Isudaso Yusuf Dosso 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 muwinga cacari cacari macacari waramubonye apama songwe kwatubwira ngo ni winga macacari nawe ni dasa yagiye ati ikipe zigiye kwibwa baravuga bati ni umwataka yagiye kuba champion agiye kuba champion wa Cote d'Ivoire San Pedro San Pedro none ni muzima wamwemeye se Elise umuntu ugiye kuba champion ngo aba ari tayari yes uwo rero ni umuwinga nibyo kabisa imyaka ingahe afite imyaka 20 cyari muto imyaka 20 kabisa aba bari abana ra si byo byiza se nubwo twavuze tuti kuko mu myaka ishize cyangwa se umwaka ushize aperi yaguze abasaza nabo bambaye umurega barakuze ariyo mpamvu nanjye navuga niba mukomeje kuzana abasaza na nani yaranje amasezerano muri sinani umunyaportugal ubwo rero uwo nundi harya muri Cote d'Ivoire ntumwagiyeho niyi ni wa munywanyi wawe ibyo bireke yakundi witwa Richard Bolo Richard Bolo umwandikamo Richard Bolo bakwigure kiyongozi ni wowe uzi kirongozi wamujyana ni umukinnyi muzima tangazajya afite transfer rwose kabisa ariko baratangira kuzinonosora ryari Richard Bolo banze barangiza umutoza umunyatogo mwaka 2007 mukaseri midfielder we ngo arakomeye Richard Bolo kina mu ikipe y'igihugu irebe hasi nyine n'umunyatogo ni datse ko yikanga ngo Richard Bolo muri San Pedro cyane mu Misiri muri El Gash ni sawa cyane rwose El Gash yandi ya tala El Gash ajya ntuze wa kenya mura Kevin ya cyuma ile Kevin na akari da ucho zemo rwose aha ubwo rero uti ko byakomeye ni mu Misiri akaba rero nawe ari mu biganiro ni ikipe yego ubwo rero abo turabarangije nabo bagiye harimo udefansere kutaravuga mugane wabona iraguhaye n'ifoto Pape Mamadou Sow Pape Mamadou Sow umunyasenegal Pape Mamadou Sow akaba ari umunyasenegal w'umudefanseri ngo w'umwakaka cyangwa ni ibikabyo kapiteni Pape Mamadou Sow Pape Mamadou Sow ngo akina muri tenge muri twenge niyo yakinnyemo ariko ubu ngubu muri kawa baraka ari kawa kaba ari kakaba kakaba kabisa akaba ariyo yagiyemo akaba rero ari uwo mudefanseri akaba twenge yanyuzemo nibyo kabisa ari kapiteni wakinnye Champions League kiri hano ku mugana Afurika match 9 ndazifite za Champions League akaba rero yaravutse afite imyaka 25 bose numva ari umusetabaki bakiri bato none se ubwiza kintu ariko nabishaka wa mugana nabishaka bakinisha oya nabo nabasinyisha nabizarambagizamo
nabayivugwamo ko rero abo nibo bakinnyi kabisa abo tumaze kubavuga rero hari umu manager uherutse Kigali bababwiye nawe ramugura urumva ufite company urumva yitwa scouting analytic football agency na agency ushaka kubyongereho urumva baranariza nyine baka uyu uramwibonye ya foto mperutse kugwa y'umwarabu ari kumwe na chairman wa APR muri stade rundi asara mwibuka avuga ati ni directed technique w'umunyamaroke afite abakinnyi uruhuri a managing urumva akaba yikoze mu mitana arabaza tapeli mufite ikofi mbazanira abakinnyi pesa yiko yababajije ati mufite ikofi aperiti ifaranga rirahari sente ziwe ziri sente ziri ntago mwe ntwigirira ntago mwe ntwigirira yandi yamaze bazana abakinnyi bamenyereye bamatsinda bazi icyo bita umupira aperiti ifaranga rirahari icyo gihe ntago biba biri muri cya kinini cy'amanyarwanda ngo miliyoni icumi oya banza abandi barafunja icyo gihe bahita bavana mu manyarwanda bakajyana mu madolari uwo bita Abdelmonem Boturi ibi champion ziri gahura amafinali arayari oya cyangwa neza ubwo se uwo muri arahiri wakina n'ikipe y'igihugu murebe ntago ari we Abdelmonem nanjye usanzwe ukina n'ikipe y'igihugu bamwita Mohamed Abdelmonem bamwita Abdelmonem Boturi hanyuma akaba ari muri Mamelodi Sundowns akaba ari umunyamaroke Mamelodi yaryari yari ari mu 2002 bibiri kabiri kari ya kera bibiri gatatu ariko afite amakuru yari itandatu aracyari muto Mamelodi bibiri kabiri bibiri gatatu ni umutoza se yewe we bakarekezi bakiri abana bibiri kabiri ya bibiri na makumyabiri na kabiri bibiri na makumyabiri na kabiri hanyuma ni umunyamaroke aha kinare ni umudefanseri santarari aha hanyuma yanyuze muri za fayiraba uyu ni umukinnyi ariko se kandi umuntu yabaga ati ufite ikofi muranyuze muri yose jiruwaze yose jiruwaze si ekipa ikomeye yo mu bubiligi si yo ikina mpomba tsinze niyose jiruwaze niyo yavuye mu yindi ba Victor Boniface uyu nubwo ni imyaka ariko ureke kubabwira ugira 2016 2020 muri fayiraba 2017 2018 muri ekipe bita KACD Kenitra hanyuma 2020 muri niyo sengeruwazi hanyuma 2021-2022 akira muri ekipe bita nimba ari CSSM ukuntu hanyuma ajya muri Raja Casablanca 2022 muri Mamelodi Sundowns akina imikino 31 yumva wamuhamaze wowe ikipe yabaje ngufite ikofi ni umudefanseri metero zingahe nibwira rero imwe na 45 aho ngaho ko numva za Rayon Sports zifite akazi abashake ni foto ukayibonye neza bifite akazi we ababwije apeli abajije ni umwarabu se ni umunyamaroke ni umunyamaroke yababajije ko mbona yasa n'umukirabura ni umunyamaroke apeli yakatishije kuri YouTube amakipe ukabuhitira gutsinda umunani urabeshye rwose ariko abakinnyi twavuze muri imerikato bafite aho bakinnye bazwi pe banakomeye cyane niba ari bizana uwo yagura wese mu abiri kurambagiza tuvuga yabiguze Abdelmonem Boturi tubwire n'undi dusoza kuko mu kanya tugiye kujya muri Gorilla Games ahubwo twihute kuko nakubwiye ngo ejo nakubwiye ngo nakandagiye k'abanyamaroke umumaneja yavuze ati mufite ikofi mbasogonge ati bya bintu rero siporo yihaye ngo yazanye umusefu mu ruhu gusa aperi yageze muri Mamelodi nakubwiye ngo yababaje se murashaka abakinnyi yaba barabwiye ngo dushaka abakinnyi bakinnye champions league of experience sente zirahari arabaza sente we ziri cyangwa ni ya nyamanyarwanda mugenda yani handi muvunjishanyo yanyu musanzwe mugenda muvunjisha amanyarwanda bati dolari irahari ati kambazane profile rero z'abakinnyi muhabuke mushaka urumva ubwo ni umwe rero tubwire undi kuri abo bo mwarabu Abdelmonem nshaka ifoto numva umutwe abayobozi ba peru uzabarya
Bishop amane bazibaje icara bahitemo gukora manager yitegeye azaza icara n'uteri guhera za muri Afrika y'amajyepfo yiburengera zuba none bageze mu y'amajyaruguru abakinyi ni benshi pe hari igihe byiza rero biza icyarimwe amahitamo akakugora ariko ikipe se k'ibifaranga k'ibifaranga bifite kandi sinzi niba yigeze gukora publicity y'amatelefone ngo niyi ndayigura niyi ko numva nyishaka niyi ndayishaka Ya mwishizeho na kibazo twirukanye tujya muri Gorilla Games Rutahizamu Rutahizamu hari hunga urumva tubarebe ibitego wowe ndamushaka wowe ngaho tubwire ntabwo ari harandi harandi uyu nguyu na za Rio zirimo ziramurwanira zamurwaraga minsi ishize bamwita Mehdi Mahoubi Mehdi striker Mehdi Mahoubi ma m a o u h o u b Mahoubi Mahoubi good nyuma ubwo katumure Mohamed Mehdi Mahoubi Mehdi wese so muri Algeria cyangwa Marokera nyamaroke striker mwenyewe kiri kipe y'igihugu y'abatoya wewe iyi kampani nakubwiye yitwa Scouting Analytic Agency Football Agency urakabya nk'amashyaka ya kera pe ntayo ntarite yange yapfuye babwire umukecuru uravuga ndi kubona highlight yahubwo iyo ni iyo yari amubonye bamwita Mehdi Mahoubi hanyuma akaba ari muri ekipi ya Raja Club Athletic ubwo ni Raja Casablanca n'umunyamaroc profile irebe kagisho ko yavuye amavuye buteste hanze wa muntu we afite imyaka 20 futse 2023 rwose ni umunyamaroc akaba ari center forward rutahizamu rutahizamu barabonye babeshya n'utwaka buriya tubari kine equipe y'igihugu ya Maroc 2018 2019 2020 2022 bateje imyaka 20 ubwo andi ma ekipa atandukanye aba Falaba ndetse na ubwo Falaba ni 2023 2023 imikino 37 atsinda ibitego 4 hanyuma muri 2023 muri ekipe bita ibyo binabitsina mu ikipe y'igihugu se cyangwa bitsina muri Falaba hanyuma muri bita Jesarem imikino 12 ibitego 7 dutego ni duke ariko oye imikino 12 ibitego 7 ibitego 12 hanyuma muri Raja Casablanca Raja Club Athletic 2023 ibitego 8 mu mikino 17 yama wowe nta kibazo ibitego 8 mu mikino 17 eh biba ari ibyo bwo nokuvuga ngo nibuze asi ugiye gukora average wabwo ngo nibuze asiba umukino umwe ubundi agatsinda igitego aha harundi dusorezaho kugira ngo twigire muri Gorilla Games musorezeho ariko amafoto ye baje kuyashyira wowe mutangazaje abantu babwire apel ubu process irimo niyo kubanza gukemura iby'umutoza ariko abakinnyi mu cyumweru gitaha abo bose twagiye tubabwira umutoza arabatereka hasi kabisa namara kumenyekana arabafasha guhitamo muri abo bakinnyi nawe yicaye hariya kuri table nyine ababwira ati bakinnyi muri he urumva reka nk'umuwinga wa nyuma witwa Safari nawe arahita yifana iki bamwita Yusli Buzok arahita ajya kuri apel arahita ajyayo rwose Yusli Buzok niwe mukinnyi wundi nawe rwose katuraje tumurebe mu mwanya Safari yari umureyo ariko namara ku Yusli Buzok niwe nzira ikipe Yusli Buzok winga macha chali Kwa tengo kwa Roni Dasie, profilu wa yumva Na kugie ngo, umumaneja ni ateje ndeje usa Azamu Rwanda, ya mza tijugu na achibonu Apeli la mugi itifaranga li rahaji Aliko ngo numutoza wa Petro Gose na wengo ya bajijibji faranga wa mga tirida harati ngoze Ndimo ndabo ni chibari Yabo nyumufana wakuri mache Iji kombi Roni Dasie Hakuwe mafaranga apeli kwekure
ntiyasanga ngo se mutangazaje ntiyavuze ko mu kigega ihora na miliyari 6 kugera aho irambagiza barabo bagize muri za Raja Casablanca eh muri equipe nationale oya nibashize yakura umunyarije yavuba vuba nibishaka umutoza wa Petro oya nirwa n'abakinyi fotoza nizo banze gushaka oya dukubite tubangura eritse yamugwaye tugira ngo amwitande amwita Yusli Buzok Buzok Yusli Nibazombwa ahubwo Yusli Buzok Tazana bya bindi bya ba Efaso ifunga reka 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 Gomez Wewe nakugenga ingi uyu mukinyi rero ndanaruwe imyaka 27 akaba ari umunyarijeriya yego urumva akaba ari umuwinga nkuko mutangaza ajya bivuga fukiye Constantine muri Algeria akaba akinira Raja nawe yego Siraja eh nibyo yavuye muwe bita Parudi AS Paradu Paradu eh cyane muri Algeria uwo bakinira Raja 2023 ariko bari libre eh ubu ni free agent avuye teste eh iburayi ndabona mu mikino 72 yakiniye Raja yaratsinze ibitego 14 kandi umuwinga moto ntabwo ari bibiri ntabwo ari bibiri oya ari moto 27 eh ufite moto 7 7 yavutse 96 kabisa mikino 72 n'ibiri ibitego uwinga se muwinga na assist hafi aho ngaho arazitanga yatsinzemo 14 muri 72 ubwo rero nuwo mikino 72 ubwo ni sezo ebyirira ni hafi eshatu ahubwo hafi eshatu keretse yarakinnye mace zose we yarusha Savio bakazi niwe se Richard Kirongoza we Kirongoza afite 8 imikino ingahe imikino mu Rwanda bari ingahe 3 uzi ko muri sezo yiwe ya 2021-2022 yabaye umukinnyi wa kabiri muri muri Maroc watsinze ibitego byinshi bingahe so 17 yabitsinze muri season imwe none se bwo rero ntibabiteranyije neza ubwo ni season none imikino yose imikino yose yari yari tute competition confronté cyane mu mikino yose kabisa atari muri champion ahubwo rero nibyo ngibyo kabisa reka duhite twigira muri Gorilla Games ndetse nyakirira Varela azatubwire rwose byifashe bite ayo nama transfer atandukanye mu ikipe ya APR Football Club.